Nanone muraho neza nshuti bavandimwe dukomeje kwigana ibyigisho biyobora abakuze kwiga Bibiliya ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data bibane namwe mwese. Ku ngingo yo kuwa gatanu uyu munsi kuwa 15 Gicurasi tugiye kwiga ingingo itubwira ngo kugwa kwa Lusiferi. Kugwa kwa Lusiferi. Lusiferi yavuze Lusiferi bavuze Satani. Ariko yari ataraba Satani akiri mu ijuru. Lusiferi ryari izina ryo kuba yari umukerubi nyine mu ijuru. Bityo rero iri zina niryo yari afite mu ijuru, ariko amaje kugwa ahindurirwa izina yitwa Satani. Bityo rero tugiye kurebera hamwe ingingo itubwira ngo kugwa kwa Lusiferi. Kugwa kwa Lusiferi bisa nkaho bitumvikana ko Lusiferi yigeze kuba mu mwanya w'umukerubi utwikira, mu mwanya w'icyubahiro gikomeye hafi y'intebe y'ubwami y'Imana. Nta gushidikanya ukubaho kwe kwari gufasha mu guhishurira abari mu ijuru no mu isi icyubahiro cy'Imana. Aho kugira ngo bimere bityo rero, yatangiye kwita ku cyubahiro cye bwite aho guharanira icyubahiro cy'umuremyi we, kandi kugira ngo arase ku ntego yatangiye gutekereza ko atari guhabwa icyubahiro kiruta icy'abandi nk'uko yumvaga ko abikwiriye. Satani akiri mu ijuru yari umukerubi utwikira afite izina rya Lusiferi, ariko ntiyigeze yita ku cyubahiro Imana yamuhaye, ahubwo we ubwe yitaye ku cyubahiro cye, birangira yirengagije icyubahiro cy'umuremyi wamuremye. Nuko Lusiferi atangira kwigomeka mu ijuru ashaka gusimbura Imana. Hano hari amasomo agera kuri 3 twakwifashisha. Irya mbere riri muri Ezekiyeli igice cya 28 duhereye ku murongo wa 11 turageza ku murongo wa 17. Tunasome muri Yesaya 14 ku murongo wa 12 ndetse kugeza 14. Turebe ngo niki aya masomo atubwira. Turajya no mu byahishuwe igice cya 14 uhereye ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 12. Ni mu buhe buryo uguhabana kuri hagati yo kugwa kwa Satani n'umwanya w'icyubahiro inyoko muntu iri muri Kristo irimo byigisha ubwenge bwawe bibera mu byahishuwe igice cya 14. Aya masomo tugiye kuyifashisha turebe neza icyo aya masomo ahuriraho. Ezekiyeli rero igice cya 28 guhereye ku murongo wa 11 hari amagambo atubwira ngo, maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu curira umwami witira umuborogo umubwira uti, umva uko umwami Uwiteka avuga ngo, wari intungane rwose wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje, wahoze muri Edeni ya ngobyi y'Imana. Umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, Odemu na Pitida na Yahalomu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Fekina na Bareketi n'izahabu. Ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyironge bwari iwawe mu munsi waremeweho byose byari biringaniye. Murongo wa 14, wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira, kandi nagushyizeho kugira ngo ube mu musozi wera w'Imana. Wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro, wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremeweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa. Umurongo wa 16, wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye ngagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukerubi utwikira we, ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru. Kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abantu kugira ngo bakwitegereze. Dusomye amagambo menshi akomeye atwereka uburyo umwami w'itiro yari atunganye, afite ubwiza, afite uburanga, afite igikundiro, uburyo yari afite imyambaro myiza y'amabuye y'igiciro cyinshi, amabuye tubona mu ijuru abengerana, za Yasipi, za Simaragido,
ayo mabuye yose yari ayambaye ndetse n'izahabu, ariko umutima we wamuteye kwibona ndetse no kwishyira hejuru, birangira uyu mukerubi yambuwe ubwiza yari afite akurwa no muri Edeni, ararimburwa. Bityo rero Yesaya we 14 umurongo wa 12 kugeza 14 hatubwira ngo iki: wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke wo kuvuye mu ijuru ukagwa, waneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwiraga uti nzazamuka njye mu ijuru, nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara mu musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo. Nguko uko Satani yibwiraga ko azazamura intebe ye akayireshyeshya n'iy'Imana, yibwiraga ko azagira icyubahiro kiruta icy'Imana. Ariko Imana ntiyazuyaje, yaramumanuye Satani imunaga hasi, arashirira. Ubu izina rye ni Satani, kuko niwe uyobya abari mu isi. Rero mu gice cya 14 nanone cy'ibyahishuwe hari amagambo akomeye cyane, harimo umwana w'intama n'abo yacunguye bari ku musozi Siyoni. Aya magambo twarayasomye, kandi twongera kuhabona ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ubwo butumwa bukaba ari ubutumwa bugenewe isi, tukomeje nabwo kubwiga. Rero ibi byose twarabibonye nk'uko inyandiko yabitubwiye. Satani ni umwanzi kandi yaramanuwe, niwe uyobya ndetse n'abari mu isi. Reba ukuntu Lusiferi yakuwe ku musozi wera, mu gihe abacunguwe bahagararaga ku musozi Siyoni bari kumwe n'umwana w'intama. Lusiferi avuga ko yahoze muri Edeni, n'inyoko muntu nayo yahoze aho hantu. Nyamara ibihabanye n'ibyabaye kuri Satani, inyoko muntu irimo isubizwa muri paradizo yahozemo binyuze muri Kristo. Abizeye Kristo byanze bikunze bazasubizwa muri paradizo, nk'uko twabibonye ku ngingo yabanjirije y'ejo. Rero abana b'Imana bari gusubizwa muri paradizo binyuze muri Yesu Kristo kubwo kumwizera. Ariko Satani we nta rutaba gifite, agomba kumanurwa kandi akarimbuka by'iteka ryose. Rero hano hari amagambo ari mu gitabo cy'urwibutso n'integuza, kitubwira ngo muri iki cyerekezo amagambo akurikira yanditswe na White aragira ati: ibyatwigisha by'ingenzi ijuru rizatsinda, kuko icyuho cyazanywe mu ijuru no kugwa kwa Satani n'abamarayika be kizuzuzwa n'abacunguwe b'Uwiteka. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Igihe intambara ireba isi n'ijuru izaba irangiye, Satani n'ingabo ze bazabaho imyaka 1000, nuko icyuho basize mu ijuru we n'abamarayika be kizuzuzwa n'abacunguwe baririmba ku ndirimbo z'abanesheje. Tuzaririmba nk'uko yaririmbaga, tuzagira uburanga nk'ubwo yari afite, kandi bari mu ijuru gusa bitewe n'ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri insanganyamatsiko y'ubutumwa bwiza bwo gucungurwa igaragara mu buryo bw'ishusho mu cyumba kirimo intebe ya cyami y'Imana igaragazwa mu byahishuwe igice cya 4 n'icya 5. Urugero, abamarayika bavuga ijwi rirenga bati: ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanishije, kuko watambwe ugacungurira Imana mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe. Mbega ishusho y'ubutumwa bwiza! Urupfu rwa Yesu kugira ngo acungure inyoko muntu, yarapfuye acungura abanyabyaha, kandi yabacunguriye kugira ngo bazabe umuganura wo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Nitwe rero nanone ku buryo nimwite nanone ku buryo iyi mvugo yerekana ubutumwa bwa marayika wa mbere, muri bwo tukaba duhamagarirwa kubwiriza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, abari mu isi bo mu mahanga yose, mu miryango yose, ndetse no mu ndimi zose no mu moko yose. Ubu butumwa nicyo buduhamagarira kubwira abantu bose batuye isi ko kuza k'Umwami Yesu kwegereje, kandi buri muntu wese akitegura. Mbega ishusho ifite imbaraga yo kuzura kw'icyo Kristo yakoreye abari mu isi.
nta muntu n'umwe wabayeho mu mateka y'isi yose Yesu atapfiriye. Icyo bakeneye ni ukubyiga maze bagahitamo kubyemera. Abantu benshi batemera ko Kristo yabapfiriye baribeshya cyane, nyamara yarabapfiriye kandi yapfuye ku bwabo kugira ngo abezeho inenge zose. Nshuti muvandimwe rero, Lusiferi yaramanuwe avanwa mu ijuru kubera kwigomeka ndetse no kwishyira hejuru kwe. Nyamara twebwe nubwo twakuwe muri Edeni, turi kugenda tuyisubizwamo buhoro buhoro binyuze mu maraso ya Yesu. Hahirwa abamwizera rero, kandi hahirwa abamesera ibishura byabo mu maraso ye kugira ngo bemererwe kwegera kuri cya giti cy'ubugingo. Abo rero ni njye nawe, reka tugire umwiteguro ushyitse kandi uzatubashisha kumwakira. Hano hari amagambo ari mu ntambara ikomeye ku cyigisho cyitwa indunduro y'intambara. Reka tuyasome twumve icyo atubwira. Satani wigeze kuba umukerubi utwikira yashatse kurimbura icyizere cyari gifitiwe intebe ya cyami y'Imana. Imana yemereye abamarayika baguye gukomeza ubwigomeke bwabo kugira ngo yereke abari mu ijuru no mu isi uburemere bw'ubugome buturuka mu kwishyira hejuru. Kandi nubwo Satani yashoboraga gushuka inyoko muntu ikifatanya nawe mu ntambara arimo arwanya Imana ku mugaragaro, Kristo yamutsindiye bidasubirwaho ku musaraba. Nuko aba aboneye inyoko muntu umwanya aho abamarayika baguye bahoze bari. Abanyabyaha muri Kristo bahindukirana Lusiferi ku mugaragaro bakavuguruza ibyo yirata. Ibizaba mu iherezo mu buryo runaka bizaba ari uguhishurwa kurushijeho gukomera ko kugira neza kw'Imana n'urukundo rwayo byahozeho mbere yo kugwa kwa Satani. Nubwo Imana atari yo rero yateguye ko ikibi kibaho ndetse n'akaga gateye ubwoba k'ingaruka z'iteka ryose zatewe nacyo, igihe ibintu byose bizaba birangiye, kugira neza kw'Imana n'urukundo rwayo bizahishurwa mu buryo bitajyaga guhishurwamo iyo ibintu biba bitaragenze bityo. Kristo yitegereza abacunguwe bari bamaze kugarurirwa ishusho ye, bari baranyazwe. Umuntu wese muri bo yambitswe ubwiza bugaragaza ishusho y'abatahajuru. Mu maso ha buri wese hagaragarira ishusho y'umwami we. Abona rero kuri bo imbuto z'umurimo we, abibonye atyo aranyurwa. Nuko mu ijwi rikomeye ryumvikana mu matwi y'abacunguwe n'abanyabyaha aratangaza ati, aba ni ikiguzi cy'amaraso yanjye, abo nibo nababarijwe, abo nibo napfiriye, kugira ngo bahore imbere yanjye uko ibihe bihaye ibindi. Maze abambaye amakanzu yera bazengurutse intebe ya cyami bahanika indirimbo yo gushima bagira bati, umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye ubutware n'ubutunzi, ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe. Nshuti muvandimwe, amagambo ari mu Byahishuwe igice cya 5 umurongo wa 12. Ariko vuba nitugera mu ijuru, abacunguwe bazaririmba indirimbo nziza, kandi Kristo azatangaza ko ari abavuye mu bise by'amaraso ye, ari abavuye mu nkovu zo mu biganza bye. Abacunguwe bose bazahabwa umunezero. Satani n'ingabo ze bazarimburwa by'iteka, ariko twebwe abazaba bari mu rurembo rwa Siyoni tuzabana n'Imana Data, kandi Imana Data izaba Imana yacu. Nshuti muvandimwe, wabanye natwe muri iki cyigisho, kandi iki cyigisho cyari cyiza cyane. Ni ukuri cyaratubwiye ngo imfatiro z'ubuhanuzi twabonyemo amagambo akomeye. Reka ubuntu bw'Umwami Yesu bukomeze bubane nawe, kandi kugira neza kwayo kugutere gushaka mu maso hayo. Ubwo twahamagariwe kugurukana ubutumwa bwiza, tukabubwiriza mu ijwi rirenga, ubutumwa bw'abamarayika batatu bukaba bwiteguye kurangiza umurimo wabwo. Reka njye nawe tubafatanyabikorwa, kandi twiteguze n'abandi kugaruka kwa Kristo. Ibyo nibyo ngusabiye nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.